Mbasuhuze mwe mudukurikiye muri Wowe TV, igitondo cyiza aho muherereye mwese, abari mu Rwanda, abari mu Burundi, abari mu bihugu duturanye byumva ururimi dukoresha rw'Ikinyarwanda, abari hanze y'amazi magari, abari hirya no hino, turabasuhuje, tubahaye yambo. Abantu mukunda amateka rero, uyu munsi ndagira ngo mbatembereze, mbajyane ahantu hitwa Mukunyi. Abantu bahazi, abantu bakuze n'abatahazi, mushobora kuba mwarumvise inkuru ahantu hitwa Mukunyu. Ndagira ngo mbagezeyo. Ubundi Mukunyu ni hehe? Mukunyu hameze hate? Ufite amatsiko? Gumaho, ntukureho. Mu kanya ndakugeza Mukunyu urebe uko hameze. Ubundi Mukunyu hakorerwaga iki? Abakuru baze kutubwira muri comment. Murabona ko bwakeye neza, ikirere kimeze neza. Aha turi ni mu mujyi wa Nyamagabe. Tugiye gufata urugendo, turakoresha urugendo rugera nko mu gihe cy'iminota 40 uvuye ku karere ka Nyamagabe, mu mujyi wa Nyamagabe. Turaba tugeze Mukunyu, hanyuma mbatembereze, mbereke Mukunyu ni hehe, hameze gute, bimeze bite. Ikirere cyo cyakeye neza, ni amahoro, akazuba kameze neza. Nizere ko namwe muherereye muri amahoro. Niba ubabaye, senga; niba wishimye, ririmba. Kandi ibibazo waba urimo byose, Imana irakuzi. Humura, ejo ni heza. Reka rero dufate urugendo, twerekere, dukomeze turebe ko tugera Mukunyu hakiri kare, ubundi batembereze Mukunyu murebe uko hameze. Turi kumwe, ciao. Nk'uko rero mubibona, ni agace k'imisozi miremire, kiganjemo amashyamba ariko gateye neza, ariko aho umuhanda wuzuyemo akavumbi igihe cy'impeshyi birumvikana, ariko turagiye, turi murabona ko twafashe urugendo, turambuka tuve mu murenge wa Tare, twambuke tugere mu murenge wa Winkingi, ari naho tuza gusanga ka gace kitwa Mukunyu. Urugendo rwo ruracyari rurerure, ariko turi hafi kugerayo. Urugendo ni rurerure, ariko turi kumwe. Wowe turakora subscribe, kora subscribe, share, like na comment. Hanyuma abakuru muze mutubwire amateka y'Umukunyu, mutuganirize, abatoya bamenye Mukunyu nyirizina hakorerwaga iki, Mukunyu hateye hate, ibyaho ni ibiki. Reka dukomeze urugendo mpaka tugeze Mukunyu, turi hafi. And show them real love. They are our future and we'll do Ngira ngo rero muri kubona imisozi yari hakurya, ari amazu muri kubona, tugiye kwegera Mukunyu. Mukunyu rero ni ahangaha, aka gace niko bita Mukunyu. Ahangaha amateka avuga byinshi, ariko ikizwi cyane ni uko hajyaga hashorerwa inka, abantu bagashora inka bakazizana hano Mukunyu ku kibumbiro. Hano habaga huzuye inka nyinshi zihabyagiye. Hari amazi, ngira ngo muri kubona uriya muko, murawitegereza neza. Hariya niho zakundaga kuba ziri, niko bari kutubwira. Hanyuma ngira ngo murabona ko hari n'umugezi hafi, umugezi, uruzi. Arona abajije, ndamubaza ngo uru ruzi rwitwa gute? Arambwira ngo rwitwa Rukarara, ariko ngira amatsiko, ndamubaza ubundi Rukarara byaturutse kuki? Arambwira ngo hari umuntu ngo wambutse uru ruzi ariko ataruzi, ageze iyo agiye bamubaza ati: "Ese umugezi wambutse byari bimeze bite?" Wari uruzi rw'urukara. Bati rero ni Rukarara, ngo niho bishobora kuba byaraturutse, ariko ntabwo byizi neza. Abakuze mu mateka baza bakatubwira. Rero aha Mukunyu murabona ko ari agace gashobora kuba kaba ari keza, ba mukerarugendo basura bakabwirwa amateka yako, kugira ngo abantu bakahamenya, n'abana bakahiga mu mateka, bakamenya aha hantu hakorerwaga iki. Urabona ko ari ahantu heza, hashobora kuba ari agace gashobora kuba, nubwo ari ak'icyaro, ariko biragaragara yuko hateye neza. Rero abantu ba Karongi, abantu ba Nyamasheke, abantu ba Huye, abantu ba Nyaruguru, mutubwire muri comment: mwajyaga mushora hano? Abahashoye ni bande? Byagendaga bite? Mutwandikire, mutubwire amateka y'aha hantu nyirizina, twe kwibagirana ngo hasigare inyuma. Visit hano, visit hano rwose, muze musure aka kantu, musure Mukunyi, muhasure, mumenye amateka yaho, abakuru batubwire, mwicaze abana mubaganirize. Rero reka ndeke kubatwara umwanya, mbereke hano Mukunyu, hanyuma ibindi tuzabikomeza mu kiganiro cyacu gikurikiye. Wowe utarakora subscribe, kandaho, kandi wowe utarakora share, sharinga bagenzi bawe, hanyuma tujye tubana, muduhe na comment. Nk'uko bisanzwe, muri kumwe nanjye NGD Bonheur, turi kumwe. You partners, we beg you deeply to help them. And save the world, make them feel blessed and loved. We Church of Christ, we have the obligation to.